Marie, awazaramo kudusaba umwanya noneho mukanya twongere tutange n'ijambo no kubandi ndimo kubona arimo gusaba ijambo. Marie, umwanya ni wawe. Na muranyumva? Yego, turakumva. Navugaga nti iyi space isa niyo nari mpite, none ndumva ibise bimanutse igiye kubyara ikintu. Harabika umukuru w'igihugu ni bande? Ese nabahe? Nge bamwe ndabazi kuko turabana muri za Amerika, ndabazi n'amashusho yawo ndabazi. Iyo atari umwana wo mu jenosideri, ni umwana n'abantu bavuye mu nkambi za Tingitingi, abandi bakava mu nkambi ziriya zitwa Kantuza Benako. Nabo base rero bo barashaje, bamwe bapfiye ishyanga mu mashyamba ya Kongo. Rero ntimutangazwe nabo bavuga ibintu batuka umukuru w'igihugu, niko barezwe, niyo mashereka bose. Ntushobora kugira ngo ufate umwana w'imbwa umuhindure umwana w'inka. Iyo bamaze imyaka 170 iyo ndabivuga simbitinya. Murabyumva? Iyo umuntu amuhaye ubutegetsi umubiri agaha umutegetsi umuteruzi w'ikibindi w'umugaragu akamugira umuntu, resultani ziri. Njyewe ndabivuga rwose nemye, sindyiminwa. Ikindi guhangana, mpora mbivuga buri munsi. Ese mwabana mwe, mwabantu mwe, iyo nk'umuntu ufite YouTube nka Ruti agira za like ebyiri eshatu, turi nka 500 dukunda igihugu, mwe mwumva bimeze bite? Ese iyo mubona za channel zacu nk'igicaniro, ukabona bamwe nibo bazijyaho ntiturenga 10 iteka, ariko ibigarasha byatangira kuvuga ko nyir'igihugu wacu perezida wacu adukuye mu kaga yapfuye, uriya umoka Padi Nahimana akagira za views zigeze ku 300. Mwebwe ntimutekereze? Murakoze cyane. Ira n'uriya mugabo wo muri Amerika waherutse kujya kuri YouTube arimo gutyaza imihoro, arimo kuvuga ko anytime biteguye kongera gutema, avuga ati abana b'abayobozi aho bari hirya no hino. Iyo avuze abana b'abayobozi, unfortunately ntabwo bari bujye gushaka gusa ngo ese iso cyangwa mama wawe ni umuyobozi mu Rwanda, ahubwo we icyo areba ni umunyarwanda wese utari mu murongo nk'uwo we arimo. Uwo ni we wese ushobora kugerwaho n'ingaruka z'ibyo barimo kuvugira ku karubanda. Uriya mugabo ndumva yiba yitwa Mako something. Basaze turahari, twarabyaye, dufite abana, abasore beza b'ibigango, bazongere. Genda bibabwiye kandi nzi ko benshi muriho munyumva mwubiza mu bijyane. Muzaze tuzabereka abana banyoye amata imyaka 30 uko bambara. Murabyumva neza, mwangegera mwe muri aho ngaho, muriho mwumverega, ndababona ndababona ndabazi. Nimugende mubwire bene wanyu muzajye mumukira hanze nk'imbwa ziziritse, gutukana nibyo muzi, muri abashumba mwabana mwe b'ingegera. Muzaze duhangane. Nibyo gihe navuga rero. Urukundo ntabwo ufite n'icyo byo kuvuga. Njyewe ndi kubwira umuntu uraha ugenda ukabyagira muri space zabo, inyuma tukaza gufarira gushobora kwandika imesaje nk'izi ngizi za sage. Aha ngaha nahagarika ngo bitage vara, dore ukuntu yanditse. Dore ikintu yamubwiye, reka ze nyibasomere mwa bantu mwe nabararamekeye bitari kumukundira. Ima, ndimo ndabikora. Mesaje mwa bantu. Bro, yanditse. Yaratse ngo bro, ngo ndabona bakwihaye ngo I have just report the space, nawe bikore ngo when 8 people does so ihita ivaho. Uyu yari kwandikira umuntu bita Guevara, ejo bundi turi kumuhamagarika amagambo aba mu kanwa ka Guevara murayazi. Ata mu gikari ajya kumwandikira Jason yandikiye Guevara. Aribeshya agira ngo yohereje, I mean uriya Guevara niba yarakoze screenshot ashaka kuyoherereza abantu, aribeshya inzaho. Yego sha. So niba umuntu nk'uyu nguyu twirirwa na maha akaza hano tugaragaza ko tumwe ari kuwe akaba uzareba kuri space zaba aragenda akavuga ko ari umuji my friend. So ntikwiharira ijambo nge bwa amazina yawo bavuge ko bawe in the space. No, reka nge ntumbwire nani audience iraha. Wowe muntu ujya kwicara muri la space ukagenda ukajya kumva uriya mwanda ukawushyigikira, akabona iyo audience
you are one of them. Njyewe kugira mbona catfish nkubonamo uraduye nkabo uri kigarasha nkabo ibyo ukorora ibyo bakorora bishyigikiye ni impamvu biryoheye amatwi yawe uri kujya kubyumva c'est tout. Murakoze. Arakoze cyane Godfather. Rero kumbe message mwumva there is nothing hidden forever. Nta kintu kizihisha iteka n'iteka n'izi message birangiye tuzibonye urumva mwabantu uko muteraniya reka mbabwire mumaze kunshobera pe twemere mugiyeyo ariko mugiye muteye amatako mubigize nkaho muri bamwumva mwumva ikibwirizwa kibarimo basoma muri mwene siraki urumva mugize nkaho muri kumva ibintu byiza mwabyenjoyinze mwabitagatifuje mwabigize byiza turego kandi murakomye yombi mushyizeho ama emoji turi kubareba mwarangiza mukigira nkaho tubere yuko mutarimo kwigira nka bino bigarasha umuntu tuka perezida batirica mu mutima w'igihugu umuntu tukumukuru igihugu uwo muntu abonye n'uburyo yanamwica umuntu ugambirira guhitana umukuru igihugu umuntu ntabwo ari umuntu wo kwizera si umuntu wo gukunda umuntu utinyuka akaza ku mahitamo yawe reka mbabwire muribuka imirongo mwatonze ku izuba ry'amanywa y'ihangu saa munani mujya gutora umukuru igihugu ukitorera umuntu warangiza ukajya guha agaciro abantu bamutuka uba urimo wisuzuguza urimo wigira nke uba wigira ikintu abantu batazi uba wigira ikintu nawe ubwawe utazi urimo utenguha uwagushubije agaciro uru Rwanda aho rwavuye umuntu zakavuga ngo perezida ngo Kagame ngo niwe muntu mubi ngo u Rwanda rwagize ngo ni icyorezo ngo ni igihano ngo Imana yahaye u Rwanda perezida wa Repubulika wambuye ubutegetsi basobamaza abantu perezida araza bambura ubutegetsi araza abambura imipanga araza afata igihugu agiha amahoro agiteza imbere aho ubumwe abagora abantu babanisha neza ndetse gato rutirukana murego ndumva ari ukuntu mfite ndumva ari umuhamagaro ndimo ndumva ari ukuntu kumva umukuru w'igihugu araza bamurura ku bantu mwabamaze abambura imihoro abambura amafuni induru mwavugirizaga abantu arazibambura uko mwakurikiranaga araza ibintu byose abishyira ku murongo aratunganya u Rwanda uyu munsi ruragenda rwabaye amahoro mwarangiza mukaza mugafata u Rwanda mukarugira uko mwishakiye araza afata u Rwanda mwari mwaraduciyemo kuva mu myaka za mirongo twarakwiriye amahanga yose araza rusubiza agaciro abantu turongera turarutaha turaza tubana neza n'abo dusanze turasubira turongera duhana amata turasubira turongera duhana abageni turasubira turasangira mwarangiza mukaza mugafata umuntu wakoze ibintu nk'ibyo amahanga yose abona bidashoboka niko amahanga yose abona bidashoboka murangije muraze muramufata muhinduye mubi uricara ugatinyuka ugaha umwanya isegonda imwe umuntu uri kuvuga umukuru w'igihugu wakoze ibyo bintu waje akagukura mu kaga n'akangaratete mu rwobo rw'intare zigize ruharwa urumva akaza akabambura ubutegetsi akunda ko tujye tukavuga araza abambura ubutegetsi kandi n'ubu ntabwo babwisubiza rimwe na rimwe tuba tugomba no kugira ngo nabyo banabimenye araza abambura ubutegetsi kandi n'uyu munsi ntibabwisubiza nta n'ubwo bazanabwisubiza u Rwanda rugomba kuyoborwa mu mahoro mu bumwe mu mibanire myiza y'abanyarwanda nta muntu ukwiye kongera kujya guhezwa ishyanga kubera ubwoko afite none uyu munsi muratinyuka umukuru w'igihugu wafashe igihugu akongera igihugu cyari cyabaye umusaka ndetse gato igihugu cyabonye umusaka igihugu kinuka u Rwanda runuka abantu mukiri batoya ntago mubizi u Rwanda runuka u Rwanda rwabaye umwanda rutemba amaraso araza afata igihugu aragihindura uyu munsi umuntu ageze mu gihugu ahindishwa umushyitsi n'amajyambere areba uko abantu babanye akabona ni byiza ariko urafata isegonda ukajya kwiha abantu basenye igihugu nta soni nta n'ubwo bufite iyo mubona umuntu space ikozwe igatangira topic ari ibintu byo muri Congo bamara gufata ibintu byo muri Congo bagahita bazamuramo perezida wa Repubulika bakazamuramo gutuka perezida avuga ngo nimbwa uratinyuka ntambwe ishobora kubaka u Rwanda ngo rugere aho rugeze uyu munsi ntambwe ishobora gutinyuka kubasha kubanisha neza abanyarwanda ibaho yaba abantu yaba ibikorwa perezida wa Repubulika yakoze ari byo bimugira imbwa nanjye nakwifuza kuba imbwa nanjye nabimbwa nkakora ibikorwa nk'abiriya hanyuma mukagenda mugafata amasegonda mugafata amasaha mugafata umwanya mukicara mukabashyigikira mukabaha umwanya mukabumviriza mukabaha ama emoji mukabakomera amashyi mukabafana mukagira gute hanyuma mukigira nkaho muyobeye iki gihugu cyanukaga igihugu cyari umwanda cyaranukaga inkongoro zari zarashishe zarariye abantu imbwa zarariye abantu hano mu gihugu imbwa zarashishe kubera kurya abantu mwarangiza mukicara ngo mukagenda mugashyigikira abantu basebye igihugu basebye uwahagaritse ibyo byose
mwarangiza mukigira mukigira batagatifu ngo murimo ngo murubakira ngo kumahoro amahoro amahoro abantu barapfaga ibyo muvuga ngo by'amategeko ngo byanditse mu bitabo byose byari byanditse ariko abantu bagapfa uyu munsi umuntu aratinyuka kuvuga kuri ibingi mukajyana mukandika mukamuhindura mubi mukamugira umwanzi mukamugira umuntu udakunda abantu mukamugira umuntu ugendera ku moko nta moko abanisha neza abanyarwanda ibyo rero mwangiza mukabyubakira mukigira hanga harya ngo hatagira umuntu bavuga agakoma rutendere reka uyu mugoroba tubabwire n'ubundi zikamwe zitahanye we nta kindi umaze uretse kuba amayibero ku gasozi ugende ujye wirirwa uhena bagutinge kandi kindi ntuzongere kumenyera umukuru w'igihugu ugigenda umenyerane nabo barosimeri na ba Noble Marara mwahisemo kubingegera mwahisemo kuba za mayibobo zo ku muhanda ntuzongere na rimwe no gutinyuka watinyuka umuntu urakanga abantu wewe barayakoze spesi buracya na ba Marara.